hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Mbwi ikibazo cya corona we, corona imaze kutuma ibintu byinshi pe cyane tutabikora. Hari hano bikumbire we nk'abanyeshuri bakomba ishuri pe. Harimo abantu bakumbuye inkuru rwose zo muri Bible. Bakavuga ati Imana we nkumbuye ishuri we, wansubizayo unati nkumbuye urusengero. Nagiye gusenga nka siri. Ariko cyane nk'abakunda urusengero pe. Urabizi ko abantu dukunda kwumva batwigisha inkuru zo muri Bibiliya tukazikunda. Tukazumva tukazikurikirana neza. Kugeza dufashe kutugabara mu mwuka. Natwe noneho tubonye mu kizere cyane pe kuzigiraho. Ariko mina misa batabashe batume kwashije mu rusengero. Ngo bagiye guterana musengero muduguterana kwera abakristo binzi bo mu byiciro bibiri cyane abasha gufata abanya bagasaba bibiliya bakomeza bakurikirana cyangwa se hari abajya mu rusengero ahantu habera amateraniro akaba ari abakunda kumva ijambo ry'imana none ba bandi batema kubasha kujya mu rusengero ariko bakunda kumva ijambo ry'imana barabigenza gute ni ikibazo gikomeye gikomeye pe mvuga ngo nitubaramuka wenda leta ngo tuvuze ati insengero bongere baterane badufashe pe abafasta hari amagambo amwe namwe n'inkuzo muri bibiliya rwose nkatwe wenda pese tuzima byakunda pera naguye ntago tubizi ushobora no kubivuga gukenda turi n'abapagani byanashoboka ariko gatekezo kacu wenda bwikacu pe bikunza akagira inkuru zimwe ziri muri bibiliya rwose babashyize ku ruhande tukagira izindi rwose twibandaho kuko nk'ubu ushaka gusanga umuntu azi inkuru z'imibiriya ziteze nk'eshanu gusa zonyine kandi harimo inkuru nyinshi kandi reba igihe cyose tumaze nyine dusenga koko rwose abapasiteri bayobozi bacu rwose abashumba rwose mudufashe hari inkuru zo muri bibiliya rwose badakwiye kongera kuguma ndabatana nk'iriya nkuru wenda y'ukuntu iriya ngo Mariya Magdalena Madagarina rwose tuba tumwe warepfu turebe ibintu tuba dushyizemo imbaraga Madagarina abantu benshi baramuzi baramumenye rwose pe inkuru y'ukuntu Yesu rwose yavukiye mu kiraro ikiraro abantu barakizi n'inka rwose barabizi byose pe noneho iriya nkuru ngo ngo cy'imitwe irindwi icyoka cy'imitwe irindwi nta n'ubwo imitwe umwe rwose pe mutubabarire Goliyati mana Goliyati kwegeye nta kintu tufashe urubyiruko ku Goliyati rero dufashe bitavuze ko ntacyo amaze ariko muri ibyo bihe tuzaba tureba ibindi bintu rwose bitera nk'iriya nkuru y'ukuntu wenda Delila yashukashutse ya Samusoni akanga akamwogosha rwose bibisi nkuru ku rubyiruko ntanu yabundi yajyaga kumwogosha ntanu y'igihugu kwa feri rwose ntagari rwose pe niba byoreye pe sibyo niba nka biriya bintu by'inkuru z'ukuntu bajyaga barwana byo mu isezerano rya kera ngo be na mori ngo amanuke umusozi ngo kasi biriya bintu gusa cyangwa biriya ngo byo gusoma ngo ibyahishuwe yishurwa se utaka byamaze guhishurwa se n'ubundi barabihishuye ntago bigihishe isezerano rya kera kwanza n'abarishyize ku ruhande ngo gafashe nk'inzoka ngo yinduka ngo mose rwose pe ibintu bya mose rwose pe niko twatubyumva ariko hari hari n'inkuru rwose bakabaye yibwereba nka ntunzi nawe rwose bazabe bamwihoreye reba nka yona reba yona ukuntu imana yaramutumye kandi yona yewe yona yigize inyaryenge abashotse amazi igifi kiramumira atangira gutakama ngo mana rwose ntabwo yabuze ko imana ishobora byose njye nanga n'abantu bigira amanagihugu rwose pe ariko hari nk'inkuru bavugaho pe dahe nkuru ya Dawidi. Dawidi si umwana mwiza esha cyane pe Dawidi wenda we twamugarukaho tukamwibuka ahubwo na Petero sha na Petero Petero sa niwe hakanye yesa shishesha toya ya Petero sha esha nanjye naho ndahubutse sinzi mama nawe muvuze urema na Petero ntacyo yaba twigisha pe batwigisha noneho zira nguzi ukuntu noneho ukuntu tubyisha ukuri nk'ukuntu Yesu yavutse pe ntabwo birasobanuka neza ngo Mariya yari afite umugabo witwa ngo Yosefu ngo noneho ngo we hafi gushaka nawe ngo umwuka ngo wikingwa ngo ntabwo birasobanuka ngo arasama tumenye mu by'ukuri yari masanga tumenye ngo mu mezi arindwi mu mezi umunani ubundi umwari butuvugana Yosefu ari we yicaye he ubu tuvugana batwigishe neza nk'abantu babisobanukiwe none nazo hari umwuka w'icumi n'ebyiri tumenye ngo ubu none aho tuvugana ubu ngubu izo ntumwa none zo ziri hehe none aha ngaha zo ziri kubyumva gute zirabyumva gute iyo zirebye isomo isi y'uyu munsi zadufasha gute none wenda Yesu ari mu ijuru ibyo turabyemera pese akana banatureba pe anatureba kandi akomeza anadushyigikira rwose aduhe ubuzima witeka mana yacu ukomeze utugenderere pe ariko za ntumwa ze nazo zitube hafi kuko nka yuda we aramutse anabonetse yuda we naboneka rwose na ribu yabijya yamukurikira yakoze amakosa akomeye cyane pe
tugira amasomo amwe namwe mbere dushiramo imbaraga tumenye yandi mashasha tuyite kugira ngo none no kuronyo ni garuka none Timoteo Timoteo rwose ntago ari ngombwa pe Timoteo Timoteo rwose wenda be Efeso da aho bo nacyo zwarumbe ariko rwose Timoteo rwose pe ngo bigarire ya rwose indirimbo za Salomo oya za Salomo indirimbo rwose ntanubwo ntarakoye muri aziririmba nakora ni nimwe iraziririmba rwose babaze yumvamo oya tutetegere ibintu byo ku ruhande rwose pe ako ni kutwete byumva biranagoye gusa bibiliye ni igitabo cyarizwe abantu bahumekewemo n'umwuka w'Imana kugira ngo kidufashe kufatirwa neza inzira yayo ituganisha mu ijuru ugashaka Imana iravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo abamwizera batarimbuka ahubwo bagere gute bahabwa ubugingo buhoraho rero kwizera ni ukwa buri muntu ariko ibindi byose bitagenda neza rwose ugomba guhinduka rwose bigomba guhinduka.